Kandi yarambabariye ndirimbohore, yamviriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yancunguye. Imana ishimwe cyane. Kandi rero kandi yarambabariye ndirimbohore, yamviriye amaraso yo mu mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yancunguye. Imana ishimwe cyane. Ngo ibyiza yakoze mbifite mu bufasha. Imana ishimwe cyane. Niwumfasha mu bintu byose bikomeye. Imana ishimwe cyane. Imibabaro yanjye yose nikwayizi, ahinduriye imibabaro ngo anezeze. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho. Imana ishimwe cyane. Imibabaro yanjye yose nikwayizi, ahinduriye imibabaro ngo anezeze. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Murakoze. Mbere yuko twicara, reka tubanze twakire Bishop David abanze adushire imbere y'Imana. Haleluya. Imana ishimwe kuyumva amasengesho. Reka rero isengesho Imana igerageze. Mana data turi mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo duhaye icyubahiro. Niwe Imana nyamana ntudukekeranye. Nyakwa Imana ikirori kitaraba rukizi. Mu izina rya Yesu Kristo rero turaguhamagaye ubu makino kirori, kuko niwe mutumirwa mukuru. Mu izina rya Yesu Kristo rero tweretse umwanya wose uri kumara hano, twasabye umutekano, twasabye uburinzi bwawe, tusabye Imana uhagarike ikintu cose coza guhungabanya kino kirori. Maze nyakubahwa Imana wiyerekane kandi witamure nk'Imana. Abari mu nzira ubashoboze gushika mu mahoro, amaze gushika nabo kugwa neza. Wote ushime ku byo bikora, tusabye Imana mu izina rya Yesu wacu. Amen. Koze kwicara noneho, Imana ibaha umugisha. Munyemerere ayo mashi tuyongere, ntabwo turi ku kiriyo, turi hano turishimye kubw'ibyiza Imana yakoze. Amen. Umuririmbyi turirimbye yavuze ngo ibyiza yakoze mbifiteho umufasha. Amina. Ni hano ni impamvu iduteranirije aha, ni ibyishimo kandi ni umunezero, ni umunezero kubw'uyu munsi udasanzwe twari dutegereje kubwa mwene data. Ubu ntabwo akiri evangeliste Pastor Claude. Amena. Utwicaye imbere, niyo mpamvu tunezerewe, mukaba mubona abashumba bamugaragiye iburyo ndetse n'ibumoso. Si umunezero se? Abo yatumiye mwese si umunezero? Abateraniye hano twese si umunezero? Turishimye kubw'ibyo Imana yakoze. Ni urugendo rurerure, ariko byose burya Imana ibibizi mu gihe cyagenwe, hatabuzeho n'isegonda n'imwe. Ibyo ivuga irabikora ikanabisohoza. Nimunyemere twongere tuyihe amashi akwiye.